Hi guys, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Niba uri mushyashya nongeye nitwa Cyusa Edouce. Guys, muhaye ikaze we mushyashya ufunguye video zanjye bwa mbere. Imana yamwijije kumera umugisha, nkaba mushishikariza gukora subscribe, warangiza ugakanda kuri ako kazogira kari ku ruhande kugira ngo igihe cyacyo cyose na uploadinze video uzajya ubona aka notification. Ikindi ndashimira nawe udahwema kunshyigikira ko bwije nuko bukeye, nka like, usharinga, comment. Imana yamwijije kumera umugisha. Guys, rero hano kuri Cyusa Edouce twigiraho ibintu bigiye bitandukanye, cyane cyane twibanda kuri fashion, aho twigira kujyanisha imyenda, aho twiga ese ni gute wakambara bijyanye n'imiterere yawe kandi ukarushaho kuberwa. Ikindi twigiraho ubwiza, twigiraho ubuzima, twigiraho siporo n'ibindi. Rero icyo musabye ni ukutazakura amaso yawe hano kuri Cyusa Edouce, nicyo musezeranyije nuko ntazigera gutengwa n'umunsi n'umwe. Guys, rero reka tutangire video y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku bintu bingahe bigeze muri bitanu umukobwa ari wese yakagombye kwiga, umukobwa wese yakagombye kuba azi. Umukobwa cyangwa umumama, yumvise umukobwa amavuze n'umumama muri rusange igitsina gore. Rero ibintu by'ingenzi muri ubuzima tubayemo, muri ubuzima tugomba kuba tuzi byanga byakunda. Rero nimba uzi ko ibintu ngiye kubivuga hakaba ari ibyo utazi, ndakwinginze ndagushishikariza kugira ngo ubyige, kugira ngo ubuzima burusheho kugenda neza. Kwiga gutwara imodoka no gushaka perime muri iyi minsi turimo ni ikintu cy'agaciro, ni ikintu gifite umumaro mu buzima bwacu bwa buri munsi, kubera ko yaba ugiye gusaba akazi, waba ufite imodoka yawe bwite cyangwa uteganya kuyigura, ugomba kuba ufite perime. Ikindi na twatuze kera twavugaga ngo two kujyana abana ku ishuri, two gutwara abakire, two gutwara ababosi, tukavuga ngo ni iby'abahungu. No muri iyi minsi abakobwa babigezemo, abakobwa basigaye batwara abakire, abakobwa basigaye bajyana abana ku ishuri. Rero nimba uzi ko utafite perime, nimba uzi ko utazi gutwara imodoka, fasha ugende ubyige kuko bizakugira akamaro mu minsi iri imbere. Mu minsi iri imbere nta kazi k'umuhungu, nta kazi k'umukobwa kazaba gahari, kandi ngira ngo mumaje kubibona, ngira ngo mumajije kugira ute kubimenya. Rero nimba uzi ko utaragira, nimba uzi ko nyine nta perime ufite, ndagushishikariza kujya kuyishaka. Guys, rero ikindi kintu cya kabiri kizadufasha muri ubuzima bwacu turimo bugoye kandi buri mukobwa wese agomba kwiga, ni ugusevinga amafaranga. Wifata amafaranga yose wabonye ngo uyatakaze mu bintu bidafite agaciro, wifata amafaranga yose wabonye ngo mbese dusevinga amafaranga muri rusange, ko yako yusevinze amafaranga aragufasha mu gihe kiri imbere, aragufasha mu gihe kizaza. Apana bya bintu byo kwirwa dusaba umuntu duhama wamaye 5, wamaye 1000, wamaye angahe. Rero yewe mukobwa uzi ko utazi gusevinga amafaranga, fasha ugira ute ubyige. Wasevinga 100, wasevinga 500. Hari n'igihe biba byarakunaniye gusevinga amafaranga kwa kuyabona, ugafata agasanduku, kari agasanduku tugura 500, magana angahe, ukagafata ukagashyira munsi y'igitanda cyawe. Igihe uzi ko wabonye amafaranga menshi, n'urugero wabonye 50,000, ukahita ukuramo nk'ibihumbi 10 ukatubiseseka muri ka kagerute, muri ka gakese. Umva uragera aho ngaho ukanabyibagirwa buri munsi ko wabonye amafaranga, uzi ko nta kintu kimwe ugiye kuyakoresha, hari ari busaguke. Kuko ndabizi ko abakobwa benshi cyangwa abamama benshi tugira ingeso yo kuvuga ngo nimba ubonye 5,000 bigahita birangira neza ntumenye naho igice cy'atanu cyagiye. Rero icyo mushishikariza, menya gusevinga amafaranga. Nimba utanabizi ubyige, kuko ndabizi ko bizakugira akamaro, kandi ndabizi ko uzanshimira nyuma umaje gusevinga amafaranga, ugeze ku kintu ushaka kugeraho, ugeze ku kintu ushaka kugura. N'urugero ushaka kugura telefone ihenze nka iPhone 15, ugenda usevinga make, uzagera aho ngaho ubona amafaranga yawe wiriye. Rero ikintu cya kabiri mbinginze ngo mwige, nimba utarukizi, nimba utabizi utangiye ikora, fasha wige gusevinga amafaranga. Ikintu rero cya gatatu ugomba kwiga ni ukwiga kumenya urukundo rwa nyarwo cyangwa urukundo rutari urwa nyarwo.
guys, twebwe abakobwa duhura n'ibintu byinshi cyane, duhura n'ibigeragezo byinshi, mbese muri rusange muri iyi minsi utamenye kwirwanaho, muri iyi minsi utamenye kwiga ngo ese uyarambeshya cyangwa ntambeshya, umva birangira uyatayemo, birangira uri kubyinabyina mu rukundo rutari urwanya rwo mu rukundo rwa fake. Ikintu cya mbere tugomba kwiga, iga kumenya urukundo ruri fake cyangwa urukundo ruririyo, kugira ngo ureke guta umwanya, kugira ngo ureke kwirwa bakwirukansa imisozi yose. Urukundo urabona ko ari fake, nawe umva mu mutima yacu sinzi ukuntu turenye, munyihanganire kuko ibi bintu ndabizi ko hari uwo biri buhindure. Wicare urebe ino video yanjye uyirangize, uyihere ku munota wa mbere kugeza ku wa nyuma, ndabizi ko hari ikintu uri bwige. Urukundo rwa fake ngira ngo namwe muraruzi, rugutesha umwanya. Icyambere cyo nuje afite urukundo ruririyo ugasanga umuteye umugongo, kubera iki? Kwa bya byiyumviro byacu biturimo, kumva ko umuntu yakweretse akantu gatoya k'urukundo umva ukatusara, ukumva uvuye mu byawe, kandi mu by'ukuri hari icyo agushakaho, hari icyo agukeneyeho, hari icyo agukeneyeho. Nyuma y'iminsi runaka, nyuma y'igihe runaka uzamubura. Rero mwa bakobwa mwe, mwa badamu mwe, mbese umuntu wese uzi ko ari umukobwa cyangwa ari umudamu, twige kumenya, cyane cyane abakobwa, twige kumenya urukundo ruririyo cyangwa ruri fake, kuko nabyo bizadufasha muri ubu buzima bwacu turimo bwa mbere. Ikintu cya kane ni ukuba strong, tube abanyambaraga, tube mbese wowe baho wumva, twige kubaho twumva dushikamye, nta wundi muntu twerekeje amaboko, nta wundi muntu twerekejeho amaso. Tube strong, igihe akabazo kamuteye wumve ko ukomeye, ugomba kurwana nacyo, ugomba guhangana nacyo. Igihe ubabaye wiheranwa n'agahinda, komera. Mbese ikintu cya mbere kitubaho mu bakobwa cyangwa mu madamu, imbaraga nkeya tuziziho, ariko nanone uko imyaka igenda ishira indi gataha, tugomba kuba strong. Umugabo ashobora kugira ikibazo none amenye ko akifite, ariko ye mudamu cyangwa umukobwa cyakugera icyo kibazo, ukaryama ugasinzira, ukarira, ukirirwa uganyira abantu. Mbese muri rusange ikintu tugomba kwiga, twige kuba dukomeye, dushikamye muri rusange, nicyo kizadufasha muri ubuzima. Kuko muri iyi minsi akantu gasigaye kaza kakaguhungabanya, kakakunyeganyeza, ugasigara ujegeye neza muri rusange. Rero utize gukomera, utize kwihagararaho, utize kumva ko ikibazo ugomba kukirwana wowe ubwawe ku giti cyawe, umva twazara duhora dujegajega gutya. Ikibazo cyo kuza ngo kikujegajeze, ikibazo cyo kuza ngo wumve ngo ubuzima bwawe bwose bwarangiye. Rero ndabinginze ngo iki kintu cya kane tukiteho, kuba strong, umva twumve ko dufite imbaraga nyine natwe. Ikindi kintu cya gatanu aricyo cya nyuma, ni ukumva twifitiye icyizere, ni ukumva twifitiye confidence igihe turi kugenda mu bantu, igihe turi kugenda mu muhanda. Hari igihe urugero uba ugiye nko mu bantu benshi, ukumva za mbaraga nkeya zacu nyine, ukaba wumva ko ukeneye umuntu umugendana, umuntu ukuri hafi, yaba umukobwa cyangwa umuhungu, kugira ngo wumve ko urusheho gukomera. Sinzi nimba bijya bibaho, ukumva n'urugero uzajya nk'ahantu mu nama runaka, ugatangira kubaza bagenzi bawe, ese uzahajya, ese uzahajya, wakumva batanagiyemo ukatubireka kujyayo. Rero twumve twifitiye icyizere, twumve twihagazeho, twumve ko tugomba kwiga gutwara imodoka, imirimo, nta murimo w'umuhungu, nta murimo w'umukobwa, twese turusheho gutera imbere. Abahungu bo kujya baduterana imbere tureba, kandi umva icyo bakora nawe wagishobora. Twese twabyishyizemo, ndabizi ko ibyo bintu byacamo. Rero ndabizi ko hari ikintu kuri muri iyi video, ndabizi ko ugiye kuyireba ikarangira, utu tuntu ukatwigaho, ukajya uvuga se nzi gutwara imodoka, wapi ngomba kubyiga, ese ikibazo kije mbameze gute, mbwira abantu bose, abo mbonye n'abo nzi n'abo ntazi. Ikindi, ese mba iyo ndi kugenda cyangwa ndi mu bandi mba numva nifitiye icyizere, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero ndabizi ko iri bugufashe,
nuramuka unkundiye ukayireba yose ikarangira. Ndabakunda cyane rero guys, mungane musharinge video zanjye, mume comment, mume like. Ndabizi ko iyo ukanze kuri like, ndabizi ko bifasha cyane. Ndavuga ati byanga bikunda iyo umuntu wakanze kuri like hari ikintu yakuye muri video zanjye. Ikindi musharinge ku nshuti zanyu. Ikindi guys, ncuruza amashati meza, uramutse ushaka kwambara neza ugacya ugasa neza, wangana n'uguye imyenda no kwambika cyane. Usubishati nambaye nimbi koko ndaza kubashyiraho n'amafoto. Rero ikindi dufite group ya WhatsApp tuganiraho ibintu bigiye bitandukanye, cyane cyane mu buzima turimo bugoye. Umuntu ufite akazi ashobora kugusharinga, niba utagafite ukaba wajya kugashaka, kurangirana, kwigisha ibintu tugiye dutandukanye. Rero ndabinginze mungane muze muri iyo group. Ushaka kuyijyamo wanyandikira kuri iyo nimero nkahita ngushyiramo nta kindi. Rero ikindi, uramutse ushaka kwamamaza ibikorwa byawe bigatera imbere, business yawe ikaguka, mbese muri rusange ukumva ko ugomba gutera imbere muri rusange, nk'uko nyine ndi kubavuga tugomba gutera imbere twebwe igitsina gore, two kwishingikiriza ku bagabo bacu, twe kwishingikiriza ku ba boyfriend bacu. Ngana rero twamamaze ibintu byawe bigere kure, kuko ndabizi ko iyo wamamaje hari akantu kiyongera kuri business yawe. Ikindi, mupfollowinga kuri Instagram Nicyusa Edouce, TikTok Nicyusa Edouce, kandi ndabizi ko tips tugiye dutandukanye tuhagerera igihe, kandi natwo turafasha. Ko hari message maje kubona nyinshi cyane bavuga ati turaturushyira ku mafoto yawe turamfasha. Ndatwandika nanjye nkabati ibi bintu nibyo cyangwa ntabwo ari byo, se muri ibi navuze hari uburyo ki ushobora gutanga message utavuze. Rero iyo message isanga kuri TikTok, isanga kuri Instagram. Rero mukomeze mukikire, suha kindi nibanyohera. Reka tuzahore muri video itaha. Ndabakunda cyane rero, bye bye.